Akajama arasika kandi indi mideli karanyica we. Ariko siko duhuriye mu nzira ahantu haba indana. Ntacyarantwara. Komba ndi kubona ugenda utari kunyuraho, uyobeye ibyo mfitiye. Ibyo mfitiye. Zo gufitiye si none ku buryo wangira gutya kweri? Ibyo ni ibyo nshaka, nakubita ibirenze ibyo. Ahubwo reka nkubaze, urugero n'agasore keza mani, wambara udupampayi, utuntu tw'udushati twa pizza twa Planet. Ahubwo reka nkubaze, amafaranga yanjye imbere ya byose ari hehe? Oya, njye manza umbwira ati ahubwo ingumi wangubise yishyuye amafaranga angahe? Ngo basi reka nkubwire, reka nkukubite n'indi 5 miliyoni, sibyo? Oya, buretse, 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 buretse. Ngo twumvikane. Ariko mani, njye byo mani ndashonje, nanjye nkeneye amafaranga. Ariko man, nagenda ariko kwifata ng'umuntu w'imbwa ariko. Utangiye kuruka ku mafaranga yanjye. Nyina ndagutuka. Isaha yanjye, amafaranga wambaye wayaguze mu saha yanjye, ipantaro wambaye mu mafaranga yanjye, pizza wambaye mu mafaranga yanjye. None rero ibyo ntabyo urambwira, manza umbwira ku giciro amafaranga y'ufite nange duhereho. Hereho. Aya, njye nakubwira igihe nzaguhereza, ariko ntuzongere kumva ati guke niduhura ugundi munsi. Uri kunegeka. Oya, nawe ndi Uri kugutegeka kuntegeka. ndegure. Oya, Ushobora nawe ndi kugutegeka. Uziko agapira ari gashyashya, wenda ngiye ukagukuramo. Oya, nawe ndi kugutegeka. Kiraba Oya, kimwe buretse, cya buretse kabiri. twumvikane, buretse twumvikane, basigaye nzayaguhereza. Turumvikana, ngufashe ndikubona usa n'igisambo. Oya, buretse n'ubundi twumvikane. wabaye Oya, igisambo. bundekuye, bundekuye. Oya, ihangane, ihangane, ihangane. Sawa. Usabye ibibazo arazigirirwa, ariko uyu munsi we ntabwo urancika. Ndawucika. Noneho Ufite angahe duhera? Reka tureke oya, reka kuvuga nkubwire menshi. igihe nzayaguhera. Njye nta n'igiceri mfite, ariko wakihangana. Ngo nta giceri ufite? Buretse. Ukivuga ngo nta giceri Buretse, ufite, buretse, kuramo. buretse, oya, buretse, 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 buretse. Oya, buretse, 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 buretse. Ahubwo njye ngiye kuguhereza igihe cyo nikirenga, sibyo? Noneho uzayinguremo nzabyemera. Nzagukuremo, ahubwo si wayigukuramo ukagenda uzagura ibindi mwo amafaranga ari uzanyishyura. Basi ihangane imyaka 2. Dore maze kwihangana imyaka 5, dore njyewe nihanganye nkikiri umwana, dore maze kuba mukuru. Nimba kwihangana n'Imana yari Noneho ushaka kuba ugiye kuyingura. n'Imana yarihanganye Yesu baramwica, akuramo ibyo. Ngo wiki koramo. Unayiguyemo. Nyina nawe. Unayiguyemo, unayiguyemo, ndamikino. Ubutani duhura kwanza, kuramo na kura. Ariko buriya bivuze ko Sisa. Ko ndi kubona nakagiwe, noneho rero ndabona kimera mwatse imyenda igihe yambaye ubusa ari umuntu w'umugabo, aho kwanza iranaga ari umugabo, ariko ndi kubona ndebe ko ari uratugura wenda, dore ko wasanga nahuye na Satani ihenye, nka usanga mbuze icyo ngurisha, ariko tu sinakambara ibya yiriya mbwa. Reka ndebe, reka ndebe imyenda turi kugurisha. Uvuze iki? Ah, bite, mumeze gute? Nsuhuze. Bimeze Nawe umutima mubi. Ndi kugurisha imyenda ya pizza, aho kari kwandura. Ndi kugurisha imyenda makeya cyane, amafaranga make, y'igiciro gikeya. Hari umuntu w'umuganga kumva n'akamenya. Ino bayita pizza Planet, yaturutse mu Buhindi. Ukagurisha nga? Ni amafaranga make y'5,000 gusa. Ubwo ndi kubona ubwo nari umunyeshuri ntasi mani wakwera katikatiri. Do ni nzima, ni Turebe. nzima, do ni nzima. Aho kera mu rugo barambwira ngo ukoraga gutya imibare ikijyanamo, dore uzi ko igiyemo, ahubwo nta igihe 5 uranyongera, menetse nta kintu uranyongera. Oya mani, iyo ni nzima kandi imibare Ah, yose ngaho dore irajyana. ko abatindi mwifuza, ngaho jyana. Garfunkel Comedy, Garfunkel Comedy. Tubwira byinshi bitubabaza. Ese mani, abatwajyaga muri siporo bitwaje ibikoboyi, Dukomeza gukora. kujya muri siporo wambaye ibikoboyi, wambaye ibikoboyi, waba uri kujya Buriya nyine njyewe style. kire gashya ntabwo ujya muri Kano ni agashyamba nabazaniye muri siporo n'ibirenge none. Buriya se uri wene cya gisheri cyawe icya hariya hirya, buriya wakibwira ngo iki? Nabwira ko ndi muri siporo, ntabwo ubibona si wewe? Umuntu ugana nawe, udore mvuye kugura manguwa. Ariko siko gasana na kakandi kanjye. Rekura, rekura, buriya hano ntabwo biba bino ntabwo None se bikureba. waba bambika kwa mere? Hmm? Ukanyambika Wapi nyine kano nawe. kantu ngiye kugatiza chéri wanjye. Ahubwo reka, ahubwo nigendere. Oya, waba witoze. Hmm? Waba witoze, njyewe mvuye muri siporo, ahubwo niza agashati. Eh? Oya, nawe nimba uvuye muri siporo, genda iwawe ujye gufata imyenda yawe Oya. wambaye. Ntabwo byiza. Ni wakaniza se? Eh? Oh, Kandi uri muri nawe siporo kandi niyo urabona nanjye style mu nzira. niyo style igezweho. Oya. Nuyambara style urabuyishe. Ahubwo man, ubwo reba cya gisheri cyawe hariya, reka nze sha, uri wimbwa ngo uvuye muri siporo, uraho wasamye. Bavuga ngo matsinzi ntazaremwa, nzaremwa. Sinzi. Umusinzi ni nyoko umugana nawe icyo uri pasiteri ngaba umusinzi. Buri ubu uri kugenda iveni yose wayitembeye uri kunywa inzoga. Buriya buri hano uri kwigaragaza. Mvuga ngureke imbogonyo nguwe pasiteri, mujye mufata ibi mubihinduremo Bibiliya, ntacyo bivuze, inywere, inywere. Buriya si kwirirwa uranywa inzoga hano muri iyi nzu, buri kubona wowe wamaze kujya mu ijuru. Pasiteri we, nubwo wasenga ute ntuzananga, uzajya uza ngujure ehe mu ijuru. Abashinji dufite inzira ya mbere, reka ninywere. Sha, wewe uko ndi kukubona, wowe ndi kubona uri hafi yo gusara. Ni hafi yo gusara. Umusazi ngiye nawe umusara, umusazi ntujyana ibintu mu ntoki, njye mfite urwaga, mfite iki. Mva imbere, wowe ndi kubona ahubwo wowe wasaze, mva Kandi imbere. akabagwa, nzarebe ko uzananga mu ijoro, dore ko abapasiteri ko mumaze gukorwa amajya amafaranga. Ntekereza si byo ntekereza. Ndazinyweye zazigura. Sha. Fasha abantu gusa. Ndigende arasara akavuga ijambo akarigwaho. Sha, uriya musazi wasanga ari kuvuga ibiri. Umva ya musinzi, ya musinzi, ngwino hano. Ngwino hano sha. Ariko man, numvishe narayobye man, ngwino ujya kungira inama Inama Ariko ya kigabo. Manzi zane manzi. Oya, warutse ngo ngende umusinzi, nawe urashyira, nawe uri umusinzi ngo. Mbereza wo n'intore. Ah, utagwa kenshi ave. Sha, iyo nzoga ni ubutamu. Ni ubutamu, ubundi byanjye byose ni ubutamu we. None se man, iyi nzoga uyigurira? Iyi nzoga ziba zaruriye indege tukazizana muri burito. Tugenda ujya kungira inama, wambwiye ko ufite nayo amavuta, eh? Oh, ngenda ndasiga amavuta bagakizwa, dore ko twe tuyasiga. Winywera, ariko ntunywe sibyo? Nabundi ijambo nkubwiye rirasohozwa. Nje ndakubwiye ngo turavuga ijambo rigenda uko Imana irisa. Imana y'abasinzi niyo Mana, imbavu twarazimanitse. Sha, tugenda ujya kunziga ayo mavuta. Ariko kaburetse manze nsoma. Imanza ariko ntusome cyinshi, ndasoma, turasoma bagasoma. Mbese man, Ndagusiga amavuta. Zino nzoga zigendaga gute? Amavuta dore ngigwiriye mu kambwe.